tubaye ikaze kuri Kigali Nation tunabihanganisha muri ibi turi kwibuka abacu baza genocide yakorewe abatutsi. Uyu munsi tujye kubasobanurira filime yakinwe hagendeye kuri genocide n'ubundi yakorewe abatutsi zose 2005 yo mu bwoko bwa drama yitwa Shooting Dogs. Filime itangirira ku kigo aho mwarimu w'icyongereza Joe abari gufandisha muryo wo kwiruka. Abanyeshuri bose bavuze induru bishimye ndetse irushanwa rirangiye bishimira uwatsinze mu buryo bwa gakondo bwo kunama hasi bakongera bakazamuka. Amashusho akurikiraho abamansera bari kubaza Padri Christophe kubijyanye na Joe, aho basubiza ko Joe abayishimiye ko ari muri Afurika ndetse bakanabwira Padri ko bamukumbuye cyane. Nawe ahita basubiza yuko nta gihe kinini afite aho ngaho ko aba afite umwaka umwe wenyine. Ubwo yahise asohoka mu gipangu aho abana batangiye kumukurikira ariko arabirukana. Ku rundi ruhande, Francois yatwaye Joe mu mujyi ngo batembere, aho amutwara kwa Popoboye ngo urwagwa ageze yaramusuhuza, ubundi bamuhereza ku rwagwa ariko ari umwe yavuga ko rubishye akurikije ibyo Francois yari yamubwiye imbere. Nyuma baza baganira mu modoka aho abantu bitwaje intwaro babahagaritse bakareba ibyangombwa bya Francois, ubundi bakabareka bakagenda ariko izindi modoka nyinshi yari kuzisuzuma. Padre Christophe nawe yagiye gusura umunyeshuri we witwa Aaron, aho amuhereza agakapu karimo ibintu avugana na mama we gato. Umugore uhita umuha imbuto nk'impano yabonye abagabo bari kwandika ibintu ku ruhande amubaje ibyo bari gukora. Mama wa Aaron yamusubije ko bari kubarura abo mu bwoko bw'abatutsi. Ku rundi ruhande, Joe yahamagaye mama we kugira ngo baganireho ariko bataravugana cyane. Hahita haza taxi banditseho TV. Rasheli yasohotsemo araza kugura itabi ndetse avugana na Joe amumenyesha ko leta batangiye kurasa abo mu bwoko bw'abatutsi kubera ko bavuga ko nta bantu babarimo. Joe byaramutangaje, ba munyamakuru kazi yo Choice yahamagarwa n'umushoferi ahita anagenda. Nyuma batwereka Padre Christophe ari kureba abana bari kuririmbira mu kiliziya. Ku itariki esheshatu z'ukwa kane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wari umunsi usanzwe. Joe bari gusubiza ibibazo by'abanyeshuri nk'ibisanzwe nyuma y'amasomo, aho bari kumubaza ku bijyanye na Yesu. Christophe nawe yaje kuza amufasha gutanga ibisubizo biryoheye amatwi kuri abo banyeshuri. Badaganira ku bijyanye na Pasika n'urupfu rwa Yesu. Nyuma Christophe yarasohotse, mu maso ye tubona harahindutse. Abonye umujyanama se w'Imana aje araza aramusuhuza, aho amubaza ku bijyanye n'ibikoresho ndetse n'abantu baba barakoranye miliyoni, ndetse nyuma gato agahita anagenda. Nyuma Charles nawe yaraje amubaza icyo uwo mugabo yaraje gushaka, undi amusubiza yuko yari kumubaza uko bameze. Nyuma ya saa sita, Joe ashimira Christophe kuba yaje kumufasha gusubiza bya bibazo by'abanyeshuri mu ishuri kare. Arebye mu idirishya abona umwana muto w'umukobwa witwa Marie uba uri mu gasiporo ko kwiruka. Christophe ahita avuga yuko abona uwo mwana ameze nk'uwikundira Joe. Joe nawe amusubiza yuko ari by'igihe gitoya. Umukobwa igihe nawe yunamye agiye gufungura se, utwana ku ruhande twatangiye kumutera amabuye ariko Joe aza kuza arabwirukana ndetse amubaza niba nta kibazo afite. Joe abaza umukobwa ku ijambo inyenzi aba yumvise babana bari kumwita kare. Umukobwa ahita amusobanurira yuko bisobanuye cockroach, inyenzi, ndetse abatutsi bose akaba ariko bitwa. Papa we Roland yaraje no kumutwara aganira gake na Joe, aho biyemeza ko bazajya kureba umupira bari kumwe. Mu ijoro, mu gihe abandi bose bari kureba umupira, Christophe ameze nk'udatuje agasohoka hanze, aho aba yumvise ibisasu biturika cyane. Yahise ajya kureba Charles kugira ngo amubaze ibyo ari byo, asanga abasirikare bawe ni bose bari kwitegura bafata intwaro. Charles yahise amubwira ko indege Habyarimana babaye irashe, undi amubaza niba ari akisida cyangwa ari guverinoma yabyikoreye, ariko undi amusubiza ko ibyo ngibyo bitaramenyekana. Christophe yahise asaba Joe guhamagara mama we kubera ko ibyo hazaza biba byatangiye kuzamo ibibazo. Imbunda zari ziri gutegurwa, ubu kandi abasirikare bawe wenda baba bitegura batunganya imbunda. Gusa Christophe abwira Joe ko bazavugana na mama we ejo ndetse amusaba kuryama akaruhuka, ariko ubwo ibisasu byagumye biturika mu mujyi hose. Igihe yari aryamye kubera urusaku rw'ibiturika byinshi, yahise yemeza guhamagara mama we mu ijoro. Francois umushoferi yaje kumenyesha Christophe ibijyanye n'abantu bari ku marembo y'ishuri, undi asohoka hanze kugira ngo agende abafungure. Yahise ajya ku marembo ndetse ategeka ko bafungura bagatanga ubuhungiro ko ari we bahungiyeho. Mama wa Aaron Ota amenyesha Christophe ukuntu abantu be bitwaje intwaro babaje bafite lisite y'abatutsi bose bakabarasa. Joe nawe abwira Ron guhamagara abanyeshuri bose babigana bakaza aho ngaho ku ishuri. Kupre abantu bakuze begereye Joe batangira kumusobanurira, ariko kubera ikibazo kirimo intano bari kubumva yahise ahamagara Francois ngo amusobanurire. Iyo ariko Kupre ahita yigendera, Joe abajije Francois ibyo ari byo ahita amusobanurira ko ari umuhutu kandi abatutsi bakaba babanga cyane, bityo bakaba bashaka kwisubiza imbaraga kubera ko bumva ko kuba umuhutu ngo bari nk'abacakara b'abatutsi. Ndetse Francois ahita avuga ngo ajya kureba ababyeyi be. Uhagarara ingabo za Oni yabwiye Christophe kutongera kwakira impunzi aho ngaho mu ishuri, avuga yuko baba bareberera badashobora kwivanga mu bijyanye n'amoko abiri abahanganye. Christophe amusobanurira ko ababizi ariko abo bahungiye aho ngaho ntabwo babyumva. Ku itariki zirindwi z'ukwa kane, amakuru y'ubugome n'ihohoterwa yatangiye gutangazwa mu makuru, ubwo n'abandi bazungu baje ku ishuri kugira ngo babe hifashisha. Ariko Joe yagiye mu rugo rwo kwa Roland kugira ngo abatware we na Marie ku ishuri, gusa aza gusubira inyuma atababonye. Ari mu nzira yabonye abaturage bari guhohoterwa na polisi, yaje kumenyesha Christophe ibyo aba yabonye ariko asanga Roland na Marie nabo bahari, aho yabemereye kubaha icyumba cye abararamo ariko barabyanga, aho bavuga yuko bagomba kubana n'abandi baturage muri bya byumba bisanzwe. Charles yaje kubwira Christophe ko
ko bari buze gutanga amabwiriza ku banyaburayi saa 12 ndetse byaba na ngombwa bakahita bava mu gihugu byihutirwa. Umuminisitiri wo muri leta yaraje abwira Christopher gutanga raporo y'ibiri kubera aho ngaho za New York, ariko ntibaze kwivanga mu bibiri kubera aho ngaho kubera ko bari indeberezi bataje kurwana. Nyuma bari guhabwa amabwiriza abanyaburayi babwiye yuko bazoherezwa kandi mu mahoro. Mamari nawe yaraje abwira Joe ko papa bari kumushaka. Roland yabwiye Joe ko bakoze amatsinda atatu kugira ngo bashake ibyo kurya banicungira umutekano, ariko bakari n'ibindi bikoresho bakeneye kugira ngo babashe kujya barya byibuze rimwe ku munsi. Ubwo Joe yagiye kuri Christopher kugira ngo biganireho, undi wahise umusubiza ko abantu bakeneye kuvugana n'Imana muri ibi bihe, akahita anatumira Joe muri misa, ariko anasohokana ibintu bye bikura mu cyumba kugira ngo impunzi zahungiye zibashe kwakoresha. Ku munsi wa cumi ibintu bitangiye guhinduka. Umujyanama si w'Imana yaragarutse ahura na Christopher ahamubwira ko leta ibitishimiye kubona abatutsi bahawe ubuhungiro aho ngaho mu ishuri, avuga ko abanyarwanda ubundi basanzwe barinda abanyarwanda, ndetse anongeraho yuko bagomba kuvugana n'abashuti babo b'Ababiligi agira ngo abivugane na Charles, ndetse mbere y'uko agenda akanga avuga ibyo abasirikare icumi b'Ababiligi bari barinze minisitiri w'intebe wari agata kanzi gicyo gihe. Christopher agiye kwibereza Charles aho Charles amubwira ko kuko abasirikare icumi baba babuze. Nyuma Joe agiye kureba Christopher amuhereza igitekerezo ko bagomba guhamagara Bishop akaza aho ngaho ku ishuri. Undi amusubiza ko UN nayo ubungubu iri kurebwa ikijisho ishobora kutagira icyo ikora. Joe yasohotse hanze aho abaza amara ibyo bari kumva kuri radiyo. Undi nawe amusubiza ko cockroaches cyangwa se inyenzi ngo zose ziba zihishe mu mashuri ibituro bikaba birimo ubusa. Joe yahise afunga radiyo ahita yerekeza kwa Christopher. Yabwiye Christopher ko Rachel aba akorera BBC ndetse ko bifashije ubufasha bwe bashobora gutangaza ibiri kubera aho ngaho kuri televiziyo ku buryo isi yamenya ibiri kuhabera. Ajya kubibwira Charles ariko Charles arabyanga, na Christopher agiye gushyiraho agasada ke ariko Charles atamubwira ko abasirikare icumi babuze babonywe ndetse bamaze kwicwa na leta, bityo aba nta muntu n'umwe ugifite umutekano aho ngaho. Joe yahise afata imodoka kugira ngo ajye gushaka Francois umwe w'umuhutu. Atamubonye agiye ku biro aho Rachel abakorera amwaka ubufasha Rachel abanza kwanga, ariko nyuma aza kwemera. Ariko amaze kumenya amakuru y'abanyaburayi 40 baba bahungiye muri byashuri nabo bari kwerekeza ku ishuri baje guhagarika n'interahamwe bose basohora mu modoka, ndetse Joe n'amaso yibonera umugabo hirya ari kwicwa atemwe. Ibintu byamuteye ubwoba abona Francois n'umuhoro uri gutemba amaraso mu biganza bye, ariko arabavugira kuri izo nterahamwe barabareka baragenda. Bari mu nzira umukameramani wa Rachel yatangiye gukamera imibiri yiciye aho ngaho mu nzira, ariko Joe abasigaye imodoka yabuze icyo yakora yumiwe. Nyuma Joe yicaye wenyine, Christopher yamujeho amubwira ko yamenye amakuru yabariye riba yabafashe. Joe amwijwe yo kumirwa yahise amubwira yuko na Francois yari ariyo, ndetse nawe akaba amaze guhinduka interahamwe. Rachel yahaye interview Charles aho amubaza ibibazo bikakaye. Charles aza kugira umujinya ahita asaba umukameramani kureka kumukamera ahita anagenda, ariko ubwo abahutu bazengurutse aho ngaho ku ishuri n'imihoro. Christopher aje kujya kureba Charles kugira ngo amubaze icyo bari buze gukora, aho yamubwiye ko igihe abanazi bateraga abayahudi ababyeyi be ngo batabaye abayahudi, ndetse akaba ari ikintu yirata kugeza amaginga ye. Gusa ibyo bavugaga byose byarugoye n'urusaku bumvise aho bagiye bagasanga abatutsi baba bafashe interahamwe y'umuhutu yari ifite umuhoro. Abasirikare baragiye bamuzikira ku giti ndetse maravuga yuko bafite ubwoba. Gusa Joe amubwira yuko igihe cyose Rico akiri gukamira ibiri kubera aho ngaho nta kintu kiri bubabeho. Gusa interahamwe zari zasaze ziri kuririmba indirimbo zuzuye urwango no gushaka kwica impunzi zaba zahungiyeho. Mu ijoro Rico yaje kubaza Joe impamvu mu by'ukuri aba ari aho ngaho. Amusubiza ko nk'umuntu wari ufite ibintu byose yashatse kugira ikintu akora cyagira icyo kimarira abandi. Rachel ahita avuga ibyabaye muri Bosnia n'imyaka ibarashize, avuga yuko yararijijwe n'abahapfiriye buri munsi, ariko aho ngaho akaba ari kumva nta kintu bimubwiye ko yako bose ari abanyafurika. Bari kuganira umuriro waragiye bahita bacana amatara y'umukoro. Nyuma gato bumvise umuntu ari kuvuza induru bagiye kureba basanga ni umugore uri kubyara ndetse na Christopher ari kumufasha, ndetse umwana bahita banamwita Christopher. Christopher arabashimira ahita anagenda. Igitondo gikurikiraho Christopher yamenyesheje Joe ko abapadiri bo mu rusengero rwe bishwe, ndetse aba yemeje kwerekezayo ariko Joe akamubuza. Papa wa mwana uwo wavutse yaraje abwira Christopher ko batameze neza. Christopher yemeza gusohoka hanze akajya kugura imiti no gusura rwa rusengero nubwo Joe aba yamubuje. Gusa ubwo interahamwe zabaga ziri kuvugiriza induru ya modoka ya Joe igiye gusohoka, yaragiye agera kuri Julius umucuruzi agiye kugura imiti, ariko atungurwa no kumva uwo Julius amubaza niba umuntu agiye kuvura ari umuhutu cyangwa umututsi. Padiri arabeshya avuga ko ari umuhutu. Ari mu nzira agaruka interahamwe wundi zaramuhagaritse zishaka umwaka ya miti amaze kugura. Gusa baramuzengeze ku bajya bakamereka akagenda. Yaragiye yinjira muri rwa rusengero akahita apfuka amazuru nyuma yo gusanga Isabella n'abandi babikira bose babishwe. Akigera ku ishuri Charles yavuze ko bazirwana igihe babarasheho, undi ariko ahita amwibutsa intego y'abagenderaho ngaho ko n'ubundi ari ukurasa ari uko nabo babarasheho. Maria aje kubwira Christopher ko na esansi babashiranye biyemeza kwegera Bibiliya. Joe nawe yaraje baraganira amubwira ko nta kintu nk'icyo ngicyo yarabonye mu myaka 30 bamaze ari aho ngaho, ndetse ahita anarangiza ikiganiro avuga yuko icyizere kiba cyamaze kugenda. Kakana Christopher yari akabatije mu muhango uri kubera muri rwa rusengero, ariko ubwo
abasirikare b'Abafaransa baje ku ishuri abatutsi bagize ngo baje gutabarwa bahise basohorwa mu modoka bari binshi. Gashebe yaraje avuga ko kapiteni w'abasirikare bavuze yuko bari butware abazungu bonyine muri izo modoka z'Abafaransa. Joe na Christopher baganga babumiwe bareba abasirikare bagenda. Mama ari kuganira na Joe, Christopher nawe ku rundi ruhande bagiye kureba Adana kakana kaba kavutse kugira ngo agahe ya miti. Aho bahita babona yuko abaturage batangiye gusohoka baciye inyuma. Abasirikare babo ntibariruka kugira ngo batabare, ariko interahamwe zita ziza nk'iyagatera zikabica hafi ya bose. Gusa Ota ajya kwihisha hafi y'igihuru cyo kiraho, gusa umwana agatangira kurira nawe bakahita bamubona bakamwica n'umwana. Joe birebera muri senyenge z'ikigo biramubabaza bidasanzwe, gusa nawe akahita abwira Christopher ko bagomba kwitegura bakava aho ngaho. Igihe Christopher yicaye mu gikoni, Maria yaraje abaza Christopher niba bazamusiga. Undi nawe kumurema agatima amubwira yuko bazaguma bari kumwe mu mutima kugeza igihe cyose azapfe, nuko agahita agenda. Charles yaje kureba Joe ngo bavugane na Christopher ahitaza, aho Charles abamenyesha ko abafite amabwiriza yo guhita bava aho ngaho bakajya ku kibuga cy'indege mu minota 30 yonyine. Joe bwa mbere ntago babishaka, ariko Christopher amwumvisha ko yandi mahitamo. Abasirikare babo nibapanga imizigo yabo yose, ndetse Christopher agatangaza ibyo ngibyo muri misa. Impunzi zari zahungiye zidafite icyo gukora zatangiye kujya ku bikamyo byabo kugira ngo barebe ko babatabara. Joe amaze kugera mu gikamyo yabonye Christopher yihagarariye mu bantu ahita ava mu modoka kugira ngo amubaze. Christopher amubwira yuko Imana ibiri aho ngaho kandi adashobora kubasiga. Ubwo na RWANDA yasabye Charles ko byibuze basigaho barashe we n'abana kugira ngo birinde uburibwe bwo gutemwa n'imihoro, gusa Charles arabyanga ahita anagenda. Abari bahungiye aho ngaho batangiye kuvuza induru, ariko abasirikare b'umuryango w'abibumbye na Joe bava aho ngaho baragenda. RWANDA na Christopher batangiye gushyira abana mu modoka ibiranga ngo batware ahantu hari umutekano, ndetse Christopher atwara abana bakuraho ngaho. Wa mujyana amasibomana ahita atanga itegeko ku nterahamwe kugira ngo zitangire kwica. Mu ijoro y'amodoka yaje guhagarikwa n'interahamwe Julius, Marie ahita akuramo abana bajya kwirukanka mu byatsi biba biri aho hafi. Christopher ashaka kuvugisha Julius, Julius yahise amurasa inshuro nyinshi, ndetse Marie amubona ari gupfa nawe ahita yirukankira mu ishyamba. Abari bari ku ishuri bose barishwe, ndetse imibiri yabo ibirambaraye aho ngaho hose. Marie nawe akomeje kwirukanka muri rya shyamba. Nyuma y'imyaka itanu, Joe bari ku ishuri akaza kubona Marie aza. Bicara ahantu aho batangira kuvuga kuri Padre Christopher, aho umukobwa amubaza impamvu yabasize, undi akamusubiza ko yatinyaga gupfa. Undi amubwira yuko uko ubuzima bwakwiye kugenda kose burya atari byiza gusiga umuntu mu bibazo, ahubwo ko ukwiye gushaka uburyo bwiza wabafasha nk'uko Father Christopher aba yarabikoze mbere. Iyi filimi ikaba itwereka ubugwari abasirikare umuryango w'abibumbye bagize basiga abatutsi kugira ngo bicwe, mu gihe mu by'ukuri ari abantu bakwiye guharanira amahoro, ndetse akaba ari nacyo cyabazanye. Iyi dokumentari naho irangiriye, dushimira ingabo zahoze ari za RPF zarokoye Abanyarwanda kugeza amagingo ya dufite igihugu kirimo umutekano, ndetse n'aba bazungu bose basigaye bagiramo bagatangarira. Turabashimiye, dukomeze twibuke twiyubaka. Until next time, ciao.